ni yagiye kera umumotari umuro uri ipfuye n'umugenzi yagiye kera ni inkuru y'impanuka yabaye ahagana ku isaha y'isaa 5 zo kuri uyu wa gatatu mu murenge wa Gikondo ahazwi ngo mukanugo witwerera dukunda Valence umuyobozi w'ikinyabiziga cya Fuso yatwaye ubuzima bw'umugenzi wari uri kuri moto yasobanuye uko impanuka yatangiye ko bigenze urumva ano umuhanda ufite zebra crossing imodoka ebyiri zirahagaze nanjye ndahagarara motari araza kubita inyuma mu mabuno ikosa ryaturutse ku mumotari wari undi inyuma yewe nahagaze waraza guhunga inyuma angonga inyuma urabona hano urabona hari mirongo y'abagenzi zebra crossing yaje siko bayita urabona imodoka zahageze zigenda zike zimanuka noneho ziko zihagarara umotari waturuka inyuma yirukanka n'umugenzi ayikubita imodoka yari ipakiye amabati umumotari we aca hariruka umugenzi akubita kuri amabati arangirika hajya ni kiye gicemwa ni ijosi n'urubavu nurese ni yagiye kera umumotari umuro uri ipfuye n'umugenzi yagiye kera mugenze twazaga gutya tugeze hano imodoka zari imbere yacu ebyiri zihita zihagarara n'ubu ahita ahagarara kuko yari inyuma y'imodoka ebyiri rero nahagaze cyo kora ahita yumva ikintu inyuma kirakubise nuko ajya kure ajya asohora umutwe hanze arebye asanga hari umuntu uguye hasi ndamubaza asobeye imeze bite inyuma ati hari umuntu uguye hasi kandi ubanza ari umumotari ubwo za modoka ziragenda njya kureba nsanga umuntu yamaze kugwa hasi numbaza ngo ni umumotari cyangwa n'umugenzi yari atwaye ntabwo nzi uwo umumotari yagiye mbere simbizi uwo nabonye ni uwo nguwo umumotari nawe nabonye naho umumotari umuyobozi w'ikinyabiziga cya moto wari utwaye mugenzi witabye imana muri iyi mpanuka abaturage bakomeza bavuga ko we yahise yiruka ariho bahera bavuga ko uyu mumotari yikekaga amakosa ibintu byo kugenda bisoda mu muhanda kuri abagenda bakatakata mu modoka biriya bintu nibyo binakurura n'impanuka hanini motari ngahageze hakugira abanza ayabohure na polisi ndabanza babwire n'icyabiteye iyo mpanuka we yahise yirukanka urumva rero mu kwirukanka nawe yishinja ya makosa nababwiraga nyina ajyanye nuko batubahiriza amategeko y'umuhanda nk'uko bikwiriye nyine kuko yakiba yagendeye mu mategeko y'umuhanda nk'ayo polisi adushishikariza kugenderamo aba yahagaze nyine bakamugakurikirana icyo kibazo yenda kwisobanura mu buryo bukwiriye ntago mbashe kumubona kuko mbonye bari kumuterura hari abamushyira muri ambirasi 25 cyangwa 30 urebye mpamvu kabisa ambirasi ije ambirasi yakabaye yamujyanye kwa muganga bakamushyira mu ya polisi ubwo sigikurikiyeho n'icyo ubwo nyine yatabarutse hakabaye kugenda neza mu muhanda none iyo umumotari yaba yagendaga neza ntago yaguye mu mpanuka ariko ntago yagiye mu modoka rwose polisi ni ugukaza ingamba abamotari bakagenda neza reba hano abagenzi batambukaga aho kugira ngo amenye ko hari inzira y'abagenzi arirukanga kugeza igihe gwiriye inyuma y'imodoka kuri iki kibazo ku murongo wa telefone twavuganye na senior superintendent of police Irene Irere umuvugizi wa traffic police ishami rishinzwe umutekano mu muhanda yemeza amakuru y'iyi mpanuka moto TVS ifite plaque RH 989 K yavaga Rwanda X igana mu Kanogo niyo yagonze Mitsubishi Fuso ifite RH 3326 H itwawe n'umuntu witwa Iradukunda Valence wavutse mu 1997 iyo gusa yari yikoreye amabati hanyuma bari bashoreranye bava Rwanda X bagana mu Kanogo moto rero yayitwawe n'umumotari kugeza ubu tutaramenya amazina tugishakisha yari ahetse umugenzi witwa Dushimiyimana Dema yavutse mu 1999 hanyuma kubera ko barimo begera zebra crossing niyo kuso ntago yarereye imbere hari izindi modoka zari ziri imbere motari yashatse gukwepa iyo fuso ayinyuraho muri uko gushaka kuyinyuraho kugira ngo ahagarare hasi ya zebra crossing ajugunye umugenzi muri ayo mabati y'amabati amutema mu ijosi umugenzi yitaba Imana agwa aho ngaho umurambo wajyanywe Kacyiru uwo mumotari aracyashakishwa hanyuma shoferi wa Fuso nawe
afungiye kuri police station mu gihe gikoze iperereza. Akomeza yibutsa abayobozi b'inyabiziga kubahiriza amategeko agenga umuhanda no gukoresha ibisate by'umuhanda uko amategeko abiteganya, ndetse anibutsa n'abatega moto kwibutsa cyangwa kubuza ababatwaye mu gihe babona ko babanyuza aho bihataha tahashyira ubuzima bwabo mu kaga. Janvier Kamanzi, BTN TV, Mujyi wa Kigali. Nahagani saa 11 z'umugoroba zo kuri uyu wa gatatu nibwo imodoka mu bwoko bwa fuso ifite ibirango bya RAA 135 yaje kugonga abanyamaguru ndetse n'imodoka zigera kurenye ubwo yamanukaga iva mu murenge wa Kimisagara yerekeje mu karere ka Gasabo aho yari ijyanye ibishinga mu kimoteri cyanduba nk'uko bamwe mu bo yagonze ndetse n'ababonye imanuka babidutangarije. Aparitse tujya kumva ikintu kirakubisa dusanga ni imanuka ibaye nubwo akimana no guparika n'amahirwe ko itamuhitanye nibyo gushimira Imana. Ikamya tutse rugura Kimisagara iburaferi ikubita imikingo hariya ibya byose nabo turamye ko nanga aho yaguye ko haba harimo abana ba MTN kuko hari abari mitaka ya MTN polisi yaje abashinzwe umutekano baje ibya byose bagiye kubikurikirana kugira ngo barebe niba n'abantu ihitanye bagiye kumva twumva induru ziravuze kiba cyatugezeho yatari kubitaka kamodoka uriya musaza waroga twayi aho bukama nikubita hasi nanjye nikubita mu imbere nyine nibwo nahise mvirirana mu mazuru cyane indi muri imodoka uri mu modoka yivati muri iyi modoka yivati ok nuko bitugendekeye natwe tuyobewe uko bigenze twari duparitse aha ngaha turi kubaza ibikoresho byo kugura hanyuma urumva umeze gute umutwe urabona ko mfite igisebe kandi umutwe nyine naviriyemo imbere navuye cyane urabona ko byagenze umutwe uri kurya cyane wowe zamutse nuruka hariya nzamuka ubona kirimo kirasimbuka hariya noneho tubyiganye twiruka dusubira hepfo tubona ikubita iriya modoka iri iguye mu mukingo iyo nkubise inkuzanira yo mu hagati nanjye nyibonye isimbuka ruguru ahangaha ariko nibonye mbibonye isimbuka sinzi ukuntu mwumvise abantu bavuze induru nanjye nyibutse mu ririmo iraza isimbuka ikubita izi ngizi dusubiye inyuma twirukanka ikubita iriya modoka nge ikubise iriya modoka ni isi ineme izikubise arebyiri ngwamo hagati yazo. Bakomeza basaba ko hakagombye kubagira igikorwa n'inzego zishinzwe umutekano mu muhanda kugira ngo izi modoka zitware ibi bishimbwe zishobore kuba zajya zigenzurwa byimbitse. Ariko uyu ni impanuka ya kabiri ibaye muri iki cyumweru hari indi iherutse kugwa ibereye ahantu hamwe hari n'ubundi inyuze niho n'izindi zanjye yanyirindi yanyuze ejo bundi kamyo y'amazi nabwo igonga abantu babiri urumva uyu muhanda icyo twakwifuza nuko bashyiramo wenda dodandi kubyo abantu bazajya bagenda cyangwa ko iyo ngingo yabuze feri ubu nicyo cyabiteye birashoboka kuko ubona ko yataye umuhanda izangaha yabaye ngo yihungisha iyi modoka sinzi ukuntu bimeze rwose. Iyi mpanuka ikimara kuba umushoferi wari utwaye imodoka mu bwoko bwa fuso akaba yisaburirwa irengero gusa kugeza ubwo twatunganyaga inkuru tukaba twanagerageje kuvugana n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda ntibyadushobokera. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara. Akanyamuneza karagaragara mu maso ya Sikubwabo John, umuturage utuye mu karere ka Kamonyi nyuma yo gutsindira televiziyo yo mu bwoko bwa Furati binyuze muri tombora yazanywe na Aupa Business Network mu rwego rwo korohereza abaturarwanda gutunga televiziyo mu buryo bworoshye, aho ushora amafaranga 500 gusa ukaba watsindira iyi televiziyo mu bwoko bwa Furati. Nk'uko Sikubwabo John adusobanurira uburyo kiyaje gutomboramo iyi televiziyo. Yabonye publicite kuri televiziyo iyo mfite n'ubundi mu rugo mbona ko akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 40 56 97 akanyenyeri ugashyiraho amafaranga 500 ukemeza kohereza. Njye nabikinaga buri munsi aho maze kubonera iyo publicite kuri televiziyo nabikinaga buri munsi biratinda ngiye kumva numva ku cyumweru barampamagaye ngo watsindiye televiziyo kuri BTN nibo bampamagaye. Uwo munsi nta nubwo nari nabikinnye gusa nari nibereye mu rugo nta kibazo numva barampamagaye mpita nibuka ko nabikinaga nabikanze nyine nkabikina
niko kumbwira ko kwa gatatu nzaza kuyitora nabyakiriye neza numvishe yuko icyo naharaniye nakibonye nakibazo. Akimana Brunella ni umukozi muri AUPA agaruka kuri iki gikorwa bazanye cyatombura ndetse n'icyo kigiye gufasha abaturage muri rusange. Agusaba kuba wakanda kanyenyeri 182 kanyenyeri 8 kanyenyeri 1 kanyenyeri ugashyiraho kode yacu ariyo 40 56 97 kanyenyeri 500 urwego. Tumaze gutanga televiziyo 7 kugeza ubu ngubu nizo tumaze gutanga. Abantu rwose bakomeze batombore, turacyari muri promotion. Abantu bakomeze batombore, ni ibintu byoroshye, amafaranga 500 gusa. Ni uburyo bwo gutunga televiziyo mu buryo bworoshye, buri munyarwanda wese akaba yatunga televiziyo bimworoheye mu biciro bitagoranye rwose. Ushaka kuyifata ukishyira mu byiciro bitandukanye, uko uwishoboye, buri munyarwanda wese uko yishoboye tubasha kuba twamuhereza televiziyo. Ni ku nshuro ya 7 undi munyamahirwe atomboye televiziyo mu bwoko bwa furati, kandi ngo iki gikorwa n'ubundi kikaba kigikomeje ku mafaranga 500 gusa, ukaba wabasha gutunga televiziyo wawe mu buryo ubworoshye. Nje ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.